ayo ni amagambo yago yatangajwe kuri Twitter. None se ko numva hari ibyo yatangaje akavuga ngo igihe cye akazukanyo kazashya ariko kandi akanjya avuga ngo igihe kirashyitse kujya ngo umutsindwe kandi akaba ari we wahunze haba mu buhanzi mpamya yuko yagashobora kuba ari umwana kuri Bruce Melody. Yego mu buhanzi bwo n'umwabahanzi n'umwana wenda afite ibyo murusha bindi ko yize itangazamakuru yize ubunyamakuru ariko mu bintu bijyanye n'ubuhanzi n'umwana ariko no mu itangazamakuru n'umwana kuri Sabine noneho ubwo ryo nangiye kujyamo yego mu itangazamakuru n'umwana kuri Sabe n'umwana kuri Kita Magic ngira ngo na Irene na Emirene na Emirene numbwira rero aho bantu ngo bakugirishya ibi munsi wa none Sabe so bisimbi yego no bisimbi yiba Sabe mu mezi ashize yarizihizaga abasabu miliyoni yego ntago umuntu akwiriye kuba gihangana agiterwa ubwoba ajya guhangana n'umuntu uzamutse mu gitondo shuti bakunzi ba Dia Wacu TV twongeye kubasoza twifuriza amahoro y'Imana tubashimira ko mudahwema kubana natwe wowe ukurikirana Dia Wacu TV nukuri turagukunda kandi Imana iguhereza umugisha nkuko rero bisanzwe hano imbere yanyu muri kumwe na Pastor Fred Sabiti nanjye kuri mikoro ni Dia Eugene umukunzi wanyu kuri kamera turi kumwe na Tom rero ushuti bakunzi bacu ba Dia Wacu TV nkuko musanzwe mubi kunda kubana natwe kandi mukabitwereka twongeye kuzana Pastor Fred Saviti. Saviti umeze neza? Umeze neza na mahoro. Ko ndo umeze ngufite ibitotsi? Oya. Umeze neza cyane. Ngo sinzi nta kazi kesho umuntu aba yahugiyemo. Yego. Ariko nta kibazo handi na mahoro. Aya ura mahoro. Yego. Pastor. Karame. Ndaje wewe numbarengeye wakuzana mu bintu bitari byapa bitari by'iyobokamana cyane ariko bivuga ku buzima bw'imihanda bari ko mvuga cyangwa ubuzima bwe bw'ibi bitubamwe nyine by'ibwitangazamakuru imbuga nkoranyambaga hari umuhungu nabonye umuntu witwa Yago uramuzi? Yago ndamuzi najyaga njya mukurikiranaga ya umuzi ute Yago muzi ari umunyamakuru kuri radio imwe kuri cyane cyane ari yakira abantu b'abahanzi akora ibiganiro bye yakunda kwakira ibintu yakoranaga no bita kata ni kate kuri radio disani maza kuyivaho aragenda atangiza ikinyamakuru cye cyitwa Yago TV shongera ngo gutyo ukuntu nico kinyamakuru yajyaga agira muzi yuko yanabaye n'umuhanzi isi ngira ngo yego rero Yago sinzi nabakurikiranye ikiganiro cye ariko hari amagambo yatangaje yuzuyemo niba nabyita guhamuka niba nabyita kuvangirwa niba nabyita depression niba nabyita agahinda gakabije ntago mbizi ariko wenda reka duhere ku byo yatangaje ku rubuga rwe rwa Twitter rwitwa Yago Pony Data yaragize ati ibaruwa ifunguye uri kubyumva ati ibaruwa ifunguye Rwanda nkunda nkuhunze ntakwanga ahubwo mpunze agatsiko kabashatse kunyica mu myaka ine ishize nkataka ariko nta wanyumvise n'umwe umutima wanjye urababaye cyane ariko Rwanda ariko ashyaka darapo ku Rwanda numpamagara nzitaba kuko data yaragukoreye mama arakubyarira araje atashyira hagati muri darapo rya Uganda yani ngo welcome me please arongera ashyiraho iyindi poste igira iti
akazu kanyu kamaze gusenyuka mu izina rya Yesu. Umusozi wanyu wamaze kugwa. Ndavuga abahuriye mu bugambanyi bise showbize, gutwika, planka n'ibindi. Big Energy, stand up. Aho nzajya hose muzakomeza kubona good vibes only, kandi tuzabamena big time. Aba Big Energy sinzabatenguha. Iyindi yakurikijeho yo ikagira iti, Big Energy, stand up. Ukuri kugomba gutsinda. Umuntu atotezwa imyaka ine n'abantu bamwe, abandi bakabakomera amashyi. Undi yavuga 1 week bagashya ubwoba. Ibikuba bigacika. Mwantoteje imyaka ine yose, isi yose iranyanga mumbeshyera kubera ubwoba bwanyu no gushaka kwikubita, kwikubira stop. Ayo ni amagambo yago yatangajwe kuri Twitter. None se ko numva hari ibyo yatangaje akavuga ngo igihe cye akazu kanyu kazashya, ariko kandi akanjya avuga ngo igihe kirashyitse kugira ngo umutsindwe, kandi akaba ari we wahunze. Sinumvishe avuga ngo welcome Uganda. Yego, bisobanuye ngo afite ahahunze nahungiye. Nagahunze rero buriya nagahunze ako gatsiko. Yego, ahunze igihugu. Nese igihugu agihunze mu iki? Agihunzemo abantu. None se reka nkubaze, igihugu na butabera kigira? Yiba ari abantu kuki adahungiye mu butabera ngo ajye kwishinganisha ngo ajye kubarega? Ajye kubarega. Guhunga niyo solution? Buriya hari icyo ndimo kubona. Yego, aba bana bari kuri imihanda yiba simbizi nimbivuga abantu bataza kubyumva nayo bambabarire. Yego, ariko yiba wenda navuga ngo baranywa itabi ryinshi mbanje kwisegura, ntabwo mbizi nimo gushakisha nanjye. Yego, cyangwa se yiba afite ibihe bintu, yiba se biriya bintu byo kwandagazanya no guserezanya no kuvuga amagambo akarishye, yiba aribyo bituma babona amaviyuzi. Ibintu byo gushaka amafaranga uyashakira muri iyi mihanda wa mugani, rimwe na rimwe arimo gutakaza ubumuntu, arimo gutuma abantu batakaza ubumuntu. Ahubwo ikiganiro nk'iki ngiki yahagaze avuga ku bantu, noneho yavuze kuri Sabe, avuga kuri Chita, avuga kuri Jihadi, avuga kuri Emirene, avuga kuri Brian, mbese avuga kuri Bruce Melody, avuga yavuze ku bahanzi hafi ya bose. Nkurikije uko mbizi, njyewe njya nkunda gukurikirana televiziyo dis TV10. Yego, njya nkunda kuyikurikirana kuko nkakunda gukurikirana n'ibiganiro by'abakira abahanzi. Yego, akiri ari umunyamakuru, urumva n'umunyamakuru abigize umwuga. Yego, aba Bruce Melody yajyaga bakira haba mu buhanzi, mpamya yuko yagashobora kuba ari umwana kuri Bruce Melody. Yego, mu buhanzi bwo n'umwana n'umwana wenda afite ibyo amurusha bindi ko yize itangazamakuru, yize ubunyamakuru, ariko mu bintu bijyanye n'ubuhanzi n'umwana, ariko no mu itangazamakuru n'umwana kuri Sabe. Noneho ubwo ni byo nagiye kujyamo. Yego, mu itangazamakuru n'umwana kuri Sabe, n'umwana kuri Chita Magic, ngira ngo na Irene na Emirene numbwira rero abo bantu ngo bakugira ishyari. Iyo umunsi wa none Sabe si w'isimbi? Yego, ni w'isimbi. Yiba Sabe mu mezi ashize yarizihizaga abasabu miliyoni. Yego, ntabwo umuntu akwiriye kuba agihangana agiterwa ubwoba ajya guhangana n'umuntu uzamutse mu gitondo. Oya, iyo uyu munsi Chita
arimo kuburaho gake cyangwa buraho bake ba nazo umubare wa kugira ngo ashitse abagomba gushitsa ariko na yago nenda unafite abasabu 600 na 40 inga abasabu 100 ibihumbi 600 600 na 49 eh ariko aracyabura haracyari mu rugendo ahubwo dore kiyo nibajije wa mungani wawe kuki mbere yo gutangaza inkuru yabanje agahunga kuki ahunze hari ubutabera yiba tari ufite ikibazo icyo numva nyivuze mbere ndaza kukomeza kuza nk'ugisubiramo ariko abantu inshuti zawe cyangwa se imiryango yayagu yego bakwire kumwegera bakareka afite ikibazo kuko yemaze igihe kinini aya makuru yo guhunga sinigeze nyakurikirana cyane yego ariko hari byo nagiye nkurikirana abanza guhangana no bitango ni jihadi banagazanya basebanya umwe avuga amajwi nayavumbuye nayakuyeyo undi naguye kuri uyu nakagiye kugira gutya undi biragenda gutya ubu yahoza avuga ngo jihade ngo ngwisenga afunzwa zira genocide ibaze nawe ibyo byinshi bitakure kuza hano ibyo burubaka iki mu society nyarwanda aho ndaza kugihuza n'ikintu umukuru w'igihugu yavuze ku madini cyakajagari yego no muri no muri aba bantu rero ba YouTube ba YouTube na watangiye kuzama kajagari ahubwo nako katangiye karimo gaka kandi ubwo bo ntibari ho ntibari kumurembuza none si byango ne turimo kumwihamagarira aa wibuka wibuka igihe kimwe cyashize umugezi umwe w'umupasteur yitabye imana bageze mu kwita imana kumwe muri bo bakabihindura ubucuruzi abandi ba pasteur abandi ba pasteur bakabivuga bagatangira kujya gushaka abantu ngo babone ababyanya abana b'ibintu nk'ibyo ngibyo bamwe bakaza nabo babyaranye abo babyaranye nabo abandi bakaza bavanga ngo nibo bamujyanye kuzimo ngo bamunywa amaraso ibyo nago byumva ibyo icyabikurikiye ndabyibuka ibyo bivugwa muri muri aba bantu bandi batari abakristo yego cyangwa se wenda simvuga ngo batari abakristo ahubwo batari abakozi b'Imana benda batabigize umwuga muri byo bakora ibi bakorera ibiganiro bisanzwe bya buri gihe baravuga ngo dore aka abapasiteri kagize gute kashobotse barenze bakavuga baje mu mihanda batabikwiriye yego bandagazanya uburibuka ba Claude wa Mutesi ibintu nk'ibyo ngibyo byose byagiye bica hukuna na yongwe eh noneho ibyo bijyaho ngo turabibona tudahangayika turababara rimwe rimwe niyo mpamvu twemeraga ibyo umusaza yavuze ati kajagari ko muto twarakemera ko twarabonaga bitwa wakoze imana niho bagiraga gute bandagazanyaga noneho kugeza ubu iwo mwuka wagiye mu muri ugeze no muri showbiz no muri showbiz bamwe baratukana umuntu ajya kuri kamera agatukana katanga amabere y'abanyi nakagiraga kuri ibintu biteye n'isoni kibaza ese bwo twibajije neza umuco nyarwanda n'ukibaho ese umuntu niyo yaguhemukira ntiwamurega ntiwakwitabaza inzego ni byiza kugira ngo y'umuntu agukoreye ikosa ujye kuri kamera umutuka icyo yambariyeho utangire uzane amateka familiale uzane amateka y'umuryango none se reka nkubaze ise wa jihadi iyi mihanda yiriho aramuzana muziki se wasabe none se wasabe abana basabe batumye se mwitangazamakuru kujya gukora uyu mwuga akora nusi baragiranye ikibazo nawe abyinjiremo uriya mwana arajya kuzana amateka ya se na nyina hano ku uriya mwana iwabo ni haranyagatari muri zanya bitekere wabo uriya mwana iwabo ni nyagatari haranzanyagatari aho bitanya bitekere najyaga ngira ngo n'umwana ufite umucukuntu ariko sinzi ibintu bya mukanze yatangiye utukana ngo bamwe ngo niba ngo barakuze bamubushera ngo we ngo yakuzanwa amata ibintu bidafite hanyuma ayo mata amumariye iki umunona aramufasha iki yakoze umwuga we nk'uko yawize agakora ibyo ashoboye abamurwanya ibikorwa bye bikarwanya abarwana ubu ni igihe kintu njya nemera ni kimwe nemera ko amagambo adatsinda harya baravuga ngo umunyabyaha ahunga nta kimwirukanye
ubuse yahunze kibe ajyaho n'uzo ubugihadi yakaba ahunga cyangwa ubasabe n'abandi bari mu rwanya yakaba batangaza no bakaba bahunga n'uzo ubu ngubwo yahunze ubutwari buri hehe cyangwa kuravuga kuzatsinda inyuma n'ukuri ukuri kuzatsindira hehe kuzatsinda ari mu buhungiro akiye kubunda bunda biriya ni ugutakaza icyerekezo ese ubundi umuntu ahunga ate bundi igihugu gihungute ugiye ngira ngo wende ukwiriye gumwa ari umunyapolitike wagiye ikibazo na politike ikintu nemera iyo umuntu yatandukiriye agatakaza intego ye atangira kwitoratoza nago njyewe nkurikije ibyo nagiye numva kenshi bagiye bamushinza uriya mwana nago ndi bumushinza kuko simuzi nituziranye gutya ngo tuvuge ngo twari abanye twaragendanye amateka ABC ndayazi ariko nkurikije ibyo nkura mwitangaza ari ibyo avuga n'ibyo abandi bagenda bavuga none nibyo yitangarije yuko yagiye yego biranemeza yuko ibyo bagiye bavuga bishobora kuba ari ukuri ari igihe kimwe bamuvugaga bavuga yuko ngo afite abantu afite umwana w'umukobwa sinzi ngo byagenze gutiba bara samaze byabo ngo amajwi agiye hanze aragenda yiba baratanze amafaranga umukobwa aza bakorana ikiganiro bakimara gukorana ikiganiro ati ibyo batuvuzeho dore birarangiye mu kandi kanya bagitandukanye kiva mu kiganiro birongera inkuru zo byazira zamuka so rero ni ukuvuga iki ngabo babyaranye ibintu nk'ibyo ngibyo ntago rero ikibazo bugifitanye iba ngiye ikibazo nyifitanye nawe ni wa mugani we niwe kunda kuvuga akantu akavuga ngo tuba abagabo yego nabe umugabo ahangane n'ibibazo ese nibazi ko ari kure none se yiba Bruce Melodie bafitanye ikibazo arazana amateka yuko ashishura indirimbo z'abandi mu gihe banyirazo batamureze we ararwana n'iki arazana amateka yo kwajya mu bapfumu amateka yo kujya mu bapfumu none se yamubonyaga ne we yamubonye ari paste ngo bano bantu bakomeye abenshi ngo bakora ku gati akahe gati byose barajyana nyine ubivuye none se ari kuvuga iby'atazi buriya barajyana none se kuki atashatse umuturushu w'imbaraga none wakomeza akora mu gihugu bagahangana wenda agiye ku usinjye numva ngo Uganda aba bapfumu bakaze kuruta mu Rwanda se oya di umuntu ufite amafaranga nagaruka bigenze hariya hariya harimo ikibazo utari bumenye si bo wenyine cyokora njyewe reka nkubwire uruhande rumwe ndashimira umuntu witwa Sabe n'umuntu witwa Kitamagike ntabwo sinari numva mu biganiro bakora njya bikurikirana ntabwo bajya bijandika mu mwanda nk'uwo nguwo ngo batuma batuma jihadi ko batuma jihadi yago yavuze ati batuma jihadi ngo batuma ntuza Briani ngo batuma batiti Brown bagiye yagiye avuga ngo bo ntibigaragaza ngo ni ba CEO ngo bafata ba Titi Brown ngo bagafata ba Jihadi ngo bagafata ba Titi Brown se ni umuhanzi sumuhanzira nge ibintu nkabera ntago njya mbikurikirana byose ni umuhanzi ariko none se Mr. Irene cyangwa Kita cyangwa umuyobozi wa Wisimbi Sabe bafite baba bafite imizihe nyungu ariko nkurikije cano ya Sabe nkubwiza ukuri ntago ari yo guhangana na yago byose ibyo binyamakuru byabo ndabikurikirana basi tugiye kuzana ubufana oya ntago ari ubufana si mufana ari umuntu umwe ari umwana umwe ugiye utera urwenya ugeze kuvuga ngo Sabe kuzuza abasabu miliyoni ngo yazuzurishije amarira ngo sabaza n'abagore bake ngo ntagashobora kwakira na muntu yakoresha ikiganiro atari buriri urumva bishatse kuvuga si ukuvuga ngo ni umufana simbafana jye mpagaze mu kuri ndimo kwibaza sinabwigiye natangiye gukurikirana uriya mwana nuza yago yego yago wenda uretse ko nyina namuzi ariko agace kabo ndakazi natangiye kumukurikirana kera kiri akiri agikora kuri radio no kuri televiziyo kuva nawe ashinze ikinyamakuru cye ndi umwe mu bantu bamuhaye sabu naramukurikiranye
ariko ntabwo rero ndi buvuge ngo ndazana ubufana bwo kubaga amasimbogama ahubwo ndavuga ukuri kuri muri gihe wenda kudashobora kuba ukuri kwa bose ariko ndibaza sabe guhangana na yako hari ibintu uriya bidakwiriye ubwize ukuri bitewe n'urwego ya sabe ashyitseho nitangazamakuru mu kinyamakuru ki urumva naho yagari sabagiye kuvuga ngo arahangana na yako yabashaka umugabo umwe yarigisha aravuga ngo iteka iyo uri imbere hanyuma umuntu akaba kuri inyuma ugahindukira ukajya guhangana n'uri inyuma yawe ugukurikiye amahirwe uburimo guhunga kuri inyuma ubumuha amahirwe yo kuguca yego wo urahindukiye warakomeza yego nuhindukiye ntabwo uzakomeza kugenda uzahindukira ureba inyuma ujya guhangana urazaba afite amahirwe yo gute yo kwataka anagucaho yego bisobanuye iki rero bisobanuye ngo yago sabara mutafashe time cyangwa kit bafashe time yo kuvuga ngo barahangana na yago sizo mbaraga yago aho zikuye zo kuvumbuka ko kanya katuma abikora gucyo uzimpamvu sabada shaba mu binyamakuru adashobora guhagara kuri channel ye ngavuge kuri yago cyangwa kubandi nkabo yego ntago yabatakaje icyerekezo cy'ikinyamakuru cye urwego yagishyizeho we yahisemo kwizana abagore bazi kurira bafite ibibazo urumva najya kuzana matiku rero niyo mpamvu akanajya akunda gutangiza iyo atangiye ikiganiro avuga ati mwebwe ameze neza namwe mutameze neza mwihangane ejo bizamera neza kubera iki yago mu muhamagara afite ni ukuganira n'abanyabikomere yego si uwo gufasha si uwo gushyigikira abantu gukomereka ahubwo ni uwo kuganira n'abaki ni uwo komora bakomeretse ni uwo kuganira n'abanyabikomere ariko bisobanuye ngo aramushinja ngo gusenya ingo impamvu bazimushinza ni uko bazisenya bakaza bakajyiwe bakajya kuri muza kuri channel na sabe nawe ntabwo ari shyashya reka tubirebe impamvu atari shyashya ni gute se ntiwibuka uburyo yafungishe ndimbati ntabwo mbizi kuko nani rega buri muntu wese avuga ibyo ashaka kuko ndimbati yavuze uburyo yamusabye ruswa ya miliyoni ebyiri kugira adatangaza inkuru ya Freedom rega bari abantu n'abasitari hari igihe umuntu azana inkuru ubu nangize amahirwe nakubita igikompora kugira ngo mwifotorezeho inkuru yanjye izamuke buriya se ndimbati yifotoreje kuri sabe kuki atamwifotorezaho bose ntabwo bafite nose ndimbati ntabwo yari umukinnyi wa filimu yego ntiyagiye agashinga cano se ariko Freedom kuri cano ya sabe niho yatangarije ko ndimbati yamuteye inda impanga nose se si yamano yo kwakira abagore bazi kurira b'abanyabibazo b'abanyabikomere nose ubwo ngo aho ngaho yiba umuntu aje yiba sabe akeneye gucuruza yego ndaje musaba ikiganiro mwandi hari ikintu nenda kuvuga cy'umuntu wankomerekeje yagomba kumuhinduza agomba kumuha platform yes kuko sabe akeneye iki views akeneye views kandi agiye kuvuga ku musitari nahise nkasabe nk'umuntu wari usanzwe ari muri showbiz ntiyagomba guhishira wenda ndimbati hanyuma yamuhishira kita kayimuha cyangwa n'undi kintu kinyamakuru kikayimuha kikamutwara views aba bahungu na mbabazi bafitanye bose baracuruza babaye bagafaranga ni bagafaranga niyo mpamvu umwe ahura n'undi ajya kuri channel akandagaza mugenzi we yamara kumwandagaza bagahura bagasangira icyayi ariho n'igihe nibi bya yago yaba ari prank bari kudukina none reka mbaze nkubaze nuzi reka twivugire ku byacu dukunda kwiberamo nk'iki kiganiro cya yago yashyize hejo iyandagaza mrna gifite views zingana iki kimaje kugira views none nacyoje kugira views 325,000 kimaze amasangaye kimaze umunsi umwe ibihumbi 325 urumva si ibihumbi 300,000 urumva ko kirimo kuzamuka kiruka kubera iki ashaka amafaranga ashobora no kuba ari mu gihugu
Hari n'igihe yabavuga ko yahunze ari mu gihugu. Urabyumva? Kandi yibereye hano. Jewe natinye. Ibi bintu nago byanangaza kuri aba bana b'abasore ibyo barimo gukora. Kuko byabaye n'umuntu bakuru bafite ubwanwa bafite imvi. Aho umwe yandagaza umubyeyi ubyaye. Akavuga ati runakara nese bigenda gukena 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 gutya. Yego. Unakavuga ati yaranshata ashaka ko tubyamana ndamwangira gukena gukena gukena. Abo bantu bafite indangaco y'icyo bitwa cyo bindi bwana twakoze. Yari aba pasteri. Ari aba pasteri. Ariko nabo basemeye itorero. Urumva bashaka iki? Bashaka ama views. Bara gushaka views. Nonese abo bana kuki bo batabikora? No no urahamya ko yaba ari prank abari gukina. Byanashoboka kuko sinabihagazeho simbizi. Bakaba babonaga content zimaje gushiraho batari ko n'icyo bavugaho. Ubuse nago baduha ikigano cyo kuvuga. Uzi ibinyamakuru byose ubamaso byaherekeje. None reka nkubaze. Kuri iyi nkuru. Ubu twebwe nago baduha inkuru yo kuvuga se. Eh twayibonye. Ubuse nago turi bone views. No sijya ngo barigaburira gusa. Yishwi. Bagaburiye n'abandi. Gusa yewe ibyo kuvuga gutyo ariko nibareke kwandagazanya mu buryo buteye isoni. Nibagire indangaciro. Paste ibi bintu ntibishobora kuzatuma ejo leta yivanga cyangwa yinjira kuzakara kuza mu itangazamakuru. Yizinjira. Abureba bamwe barimo gusezera ibitangazamakuru. Bakajya kukwikora ku giti cyabo. Bakajya kuri YouTube. Bakajya ku ma YouTube. Ari ibi batwaye. Kubera yuko ibitangazamakuru ntabwo biri kubahemba bishimishije. YouTube niyo baragafashe kuri YouTube niho bari gukorera ubu. Urumva? Ariko nitubaze twibuke kugira ngo umusitari niki kingize umusitari. Kugira ngo nkurikiranwe. Niki kingize uwo nguwo. Nicyo nkwire kubanza guha agaciro mbere y'ibindi. Nkabanza nkubaha igitumye b'umusitari. Ariko muri iki gihe umuntu ajya hari inyungu. Hari inyungu ariko none ukabanza ukanubaha. Yiba unduta. Nkwiriye kukubahira uwuriwe. Bizamfasha kuzamuka. Reka nkubwire. Ikintu kirimo gutuma abantu barimo gupfapfana akenshi. Umuntu azamuka gatumbagira yashyike hejuru akayoba. Nta mumodo afite wo kwigiraho. Nawe kwigiraho afite. Niyo mpamvu dutumbagira nkahaguruka nkiruka nashyika imbere. Nashyikaho ibintu biremereye nsabwa ibiremereye. Nta mujyanama. Nawe nigiraho. Nawe ngeze igihe nkavuga ngo ndumva ibitekerezo byanjye bigarukiye aha. Wafa nakora iki? Agende yegera umujyanama agira inama amugira. Ntabihari. Ubwo se ubwo yurebye ubona yabuze uwo yigiraho? Yabuze ubujyanama. Kandi si we wenyine. Ubwo kwa mugana tubwize ejo kuri yago yahunze. Ibyo guhunga ntabwo mbizi. Yahunze ikize. Ino se yahunze iki nyine? Ntavuze niba yahunze igihugu ntabwo yahunze abantu. Ariko ariya magambo yavuze arabizi yuko arebye nabi. Abo yavuzeho bamureze ashobora kuba habonekamo amagambo. Icyo yaba yahunze ntabwo yahunze atari yavuga ayo magambo. Ashobora guhunga yavuze ayo magambo. Cyangwa akaba yavuze ati aya magambo reka akabanza agahunga akavuga ati reka njye kuyavugiraho batari bumbone. Kugira ngo se ejo ntazakenera kuboneka mu gihugu se. Oye ibi ngibi se si biri bushyuhe hashira iminsi bigashiraho. None se ugira ngo birashiraho iyo ntuza barayisiba. Nabo yavugize nawe muri showbiz. Kandi ahanganye n'ababimenyere n'ababizi n'ababimutanzemo. Nawe yabahaye umugati. Oya kuwa haya ubahaye kuko bagiye kubivuga buri umwe wese agiye kwisobanura. Buri umwe wese agiye kwisobanura kandi niyisobanura mu kanya turaba turimo kubireba. Turabireba nyine. Urabyumva? Idorari riraba ryinjira. Ubu we ahubwo nta n'icyo wabikuye kumureka kuko yabahaye icyo kuvuga. Urumva n'icyo bari bakeneye mu buzima. Rero icyo numva leta yo kuvuga ngo irinjiramo ni ngombwa. Hamaze kugenda hagaragara kese nyinshi
kuri YouTube hagaragaye ibintu hagaragaye ibintu bijyanye ndetse n'aba YouTube abeshi barafunze kandi ikintu kimwe ndimo kubona abantu bari kuri YouTube basa nkaho ari abantu batanabyize batabigize umwuga yego nyine kuri YouTube umuntu wese kandi ikibazo nuko aba bantu barimo kubikora hari bitangazamakuru bikomeye baje gukorera muri iki gihugu ariko aba benshi baba barabigize umwuga abangabo babanje gukora ku maradio sinzi impamvu wajya kuri radio utarabyize sinzi impamvu umuntu ashobora kuvuga amagambo nkariya yarakoreye ikinyamakuru gikomeye mu gihugu yaba radio cyangwa televiziyo ariko abantu bamwe numvise arabona abonye batakomanteri ngo buraya ngo ashobora kuba yanyoye kwitabi nakubwiye nangira hari icyo nakubwiye navuze ngo ndisegura ku bantu ku bafana bayo kuko afite abafana yego bataza kuvuga bati muratangiye kandi mutangiye ibyo ngo ibyo turabizi ariko navuze ni birashoboka yuko ari amagambo yavuze ashobora kuba hari ikindi cyakihekeje atari we gusa nawe ntabwo umuntu niyo wahunga ntabwo wajya gutangaza ngo wahunze ikize kandi uvuga aho uhungiye uvuza aho uhungiye wagushaka se yakubura kandi wowe watanze aho ugiye yibo wahunze ntuze twibaze ubundi yahunze iki abamurwanya yakwiye kubonga cyangwa yakwiye kugenda akishinganisha sinzi umuntu yavuze ngo mukomiseri muri mu muryango FPR Inkotanyi ngo wabicaje arabunga hanyuma bitanga iki ngo baramuryaryaga ngo hanyuma utaramuza chita emrene ngo nasabe baramuryaryaga ngo mukomiseri yarabahuje hanyuma yongera amubwiye se atubyanze ndabizi ko n'uwo muntu ayiba ari mu FPR ko umva akomeye atari umuntu woroheje iyo agenda akajya muri nuza akajya kwishinganisha ubuzima bugakomeza akajya muri polisi no muri RIB tuza abanyamakuru benshi bari mu bwishinganishije barishinganishije benshi kubera amagambo sometimes bavuga yamara kubakoraho bakagenda bakiruka batangiye dore ndishinganishije yego ariko kora ibikwiriye cyangwa hari n'abafunzwe bazira kuvuga abandi icyo dukwiriye ni kimwe muri sosiyete nyarwanda nibareke tubahe ibikwiriye yego tubahe ibikwiriye bidakwiriye tubyihorere yumva ari cyo gishobora gufasha ubuzima ibitubaka tubireke kuko reka nkubwire abanyarwanda bahuye n'ibikomere byinshi kandi bahungabanyishijwe n'ibintu byinshi barahungabanya mu buryo bufatika pe barahungabanya niyo dukwiye kongera kubasonga dukwiye kubareka tukareba ibiyubaka tukareba isa n'imitima yabo hakujya hariya ngo we jihadi be jihadi ngo papa yakoze genocide afunze byose ibyo byunguye ibyo byunguye iki isosiyete nyarwanda kumenya ko papa wa jihadi yakoze genocide ibyo byunguye iki iki kinyamakuru ntabwo gikwiye kuba kiriho kizanye ivangura yego kandi leta yacu ni y'ubumwe n'ubwiyunge ni ubumwe bw'abanyarwanda ni ndi umunyarwanda ntutangiye kuvuga ngo wowe iyo uhanganye na jihadi hangana nawe muri abasore muri abana murashoboka murangana imyaka yibo murutaniho n'imikeya ariko wiza n'ababyeyi aho ngaho nize kumva igihe kimwe nize kumva ikiga ibiganiro bya jihadi we atukana nawe n'uko nguko bari abahungu bose ni bamwe baragenda iba bagenda bakanywa ibiki bikabatera turimo bagatomoka n'imiza bakazirekura hari umwe ushobora kumva ikiganiro we na namuba ushobora kuza kuvuga nawe ko hari umuntu umwe ni umukobwa hari umunsi yagize kuza aza gukora ikiganiro atidoroze akoze ikiganiro aza avuga neza noneho muri kontenti ukuntu banditse bavuze ngo noneho sindi buvuge izina rye noneho runaka aje yabaye marayika kuko ari bagiye gushyiramo akantu yibagiwe kwidoroga urumva rero ntibareke kutubihiriza bareke dukore ibintu byiza bisimati kuko ndabizi nihaza akajagari kenshi leta niza ntabwo ni kwa kundi
nizareba ukuri n'abatari ukuri izakubitira ku ruhande izabishyira ku ruhande byose zabanze kubite hasi ivuge ngo ivuge ngo reka tugende dutoranya dutoranya igusaba icyangombwa cyarajibi cyamikoranire n'akarere imikoranire n'akarere cyangwa cyarajibi none kubaze kubwiye ngo kugira ngo ikinyamakuru cyawe cyo cyemewe ugomba ko hari zitangazamakuru kandi mu byukuri YouTube yaritunze abantu benshi ituza abantu benshi fasha abantu benshi arabize arabatarize mfa kuba ngiye hariya ngakina haga filimu ngamazanga mu mustari hari abantu bamwe nabonye itunze kubera iki mbaza ngo ibatunze ite reka tubereke ukuntu iwacu tujya duteka ugasanga afite views 180 akaza akabereka uko bateka uko bateka iwabo uko we n'umugabo bafatanya guteka amadorari akinjira uko babereka uko bateka n'amadorari akaba arimo kwinjira reka tubereke ukuntu abana banjye nabyaye abana banaba reka mbereke ukuntu njyewe njya ngarabye abana banjye yego akabashyira mu ibafu agakarabya abantu bose bakiruka ngo bakajya kubera iki bamuzi muri filimu runaka ni umusitari yego abantu bakamukora amadorari akinjira uyu munsi wa none abantu niyo mpamvu ureba urubyiruko rwo mu Rwanda rwanyuzwe rutarimo kuvuga ngo rutaritaka ikibazo cy'ubushomeri cyane kuko abenshi bari muri YouTube bahabaye guhanga imirimo ariko noneho iyo mirimo murimo guhanga mwisiga ibyondo kandi reka nkubwire leta yacu ikintu nyikundira ihamagayire kwita abavuba noneho baretse kwihamagara paste bayihamagaye iyo haje mu bya bakoze genocide ibyo bagize gute ubwo hatangiye kuzamwe ingengabitekerezo se kandi ingengabitekerezo ya genocide aho ngaho ho nta kwihangana guhaba cyokora icyo nakwisabira hakiri kare imana ishimwe ko ibi byose bivugwa bazareba bavuze batazaza babanza kuvuga ngo ni mwese basareba abantu bavuga ibidakwiriye bitubaka icyo nicyo nabaza gusaba ariko ubundi mu byukuri kumazeyo ntago barimo kwitwara neza yego bagabanya akajagari paste tugana ku musozo niki wabwira abantu bahungu bari kuri iyi mihanda oye nta kinini bagire discipline nibamenye ko ari n'abanyarwanda bamenye indangagaciro na kirazira by'umunyarwanda yego bakora ibyubaka ibibubaka bikubaka society nyarwanda bikubaka igihugu ariko paste urashingira uvuga ko yago ibyo avuga abeshya atabitewe n'agahinda kuko yahemukiwe nago hari icyo navuze yego uburyo yabizanye nago yabizanye mu buryo bw'uko yahemukiwe yabizanye mu buryo bw'ihangana nibwo waba warahemukiwe ariko iyo uzanye kuriya ugira inzego iyi leta nabwo ngo irubakitse ifite inzego zubakitse yiba umuhemukiye jya kwitaba inzego zibishinzwe zikurenganure nose biriya ni ukwihorera nose tubwirwa n'iki uyu munsi wayumva ibyo Sabe yatangaje oya wayumva ibyo Kitamagike yatangaje se oya ntacyo barayavugaho cyokora umuntu utari bwihangane nzi ni jihad ni jihad we ntabwo yihangana nubwo ashobora kuba yarekuye urumva ariko abandi kubera iki wayumva icyo Bosumir Deye yatangaza kuri yagose oya shwi kubera icyo ushobora kuvuga aho niho nahera mvuga ngo yaga ibyo arimo kuvuga ni ukuri mu gihe nari numva iby'abandi nari numva ihangana rya bariya bahangana nabo uzi icyo bamurushije yiba baranabikoze koko bamurushije ubwenge bamurushije ubwenge ubwenge bo baracecetse yiba baranabikoze ariko mu ibanga baraceceka baramusembura bajya hejuru cyangwa bakajya bamurasa kwaje ibyo inzira baba barabikoze mu byose bamurushije ubwenge ko ntabwo bagaragara uyu munsi wa none nose afite ibimenyetso bihamya bivuga ngo baciye muri titi n'abandi ibihamya arabifite muri Brian na Jihadi n'abandi ibyo bihamya abayifite oya wamutuma nicyo cyamuhungishije ni uko adafite ibihamya by'abagize gute yiba yanahunze koko atari plaka yakaba atanga ibihamye ibimenyetso bifata akavuga ngo do yemwe leta cyangwa yemwe ababishinzwe ni mu ndengano de ndishinganye ibihamya ngibi Kitarandwanya Sabarandwanya
runaka arandwanya yego bakabigenza uko ngoko ariko kugeza ubu nonaha sinavuga ngo ibyo yavuze n'ukuri ariko kandi sinanavuga ngo ni ibinyoma ariko uburyo yabizanye musibwo uburyo yavuze ngo nibwo butaru nibwo butaru kuri urakoze cyane pasteur murakoze rwose urakoze cyane kuba uduhaye ikiganiro cyiza imana iguhereza umugisha amina abakunzi ba Dia Wacu TV wowe wadukurikiranye kugeza kuri uyu munota imana iguhereza umugisha niba utarakora subscribe fata iri segonda ukande kuri subscribe kandi ntiwirukana ukazogera ndetse iki kiganiro ushobora no kuduhereza igitekerezo wandika commentaire kandi iki kiganiro kikuryoheye wadutera inkunga ukakimenyesha nabandi urakoze cyane rero imana ibahereza umugisha mwari muri kumwe na Pastor Fred ubakunda hamwe nange Dia Eugene umukunzi wanyu muhahe muronke